Ndabasuhuje na none ikaze cyane kuri ibi urakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu uba uri mu kazi ukorera wenda aho ukorera, ariko ukabona ntibakwiyumva, mukabona yemwe n'abakozi mukorana ntabwo bica, mukibaza se ni iyihe mpamvu ibitera. Dore icyo uzakora rero igikundiro kikagaruka. Ikintu ahanini usanga kibitera, abantu ucunge neza ko utagira amagambo. Burya abantu abenshi ntabwo bakunda abantu bagira amagambo. Niba ugira amagambo rero ugerageze ubigabanye. Ikindi kintu, cunga neza ko utari umunyeshyari. Babe bazamuye kanaka mu ntera, usange mu gihe bari kumuzamura muri groupe muri aho ngaho, bamwe muri kubyishimira, uri ko uryanirana inzara na mugenzi wawe ngo baramuzamura se undi si ukererwa, baramuzamura se undi si we wakira abantu nabi. Oya, byishimire, iyo niyo saha ye, nawe iyawe izagera. Gerageza kandi nanone urebe ko usabana, byoroha gusabana n'abantu. Kandi mu gusabana n'abantu we kugira ugire inshuti cyane, noneho ngo abandi bagira abanzi. Cunga bibe hagati na hagati, batari inshuti cyane wenda byimbitse abatari n'umwanzi, ku buryo bose ushiduka muvugana. Yego si ngombwa ngo muvugane ijana ku ijana, ariko kuba bose ntacyo mupfa nicyo cy'ingenzi burya. Ariko ushobora kugira umwe inshuti magara y'umunsi, mukajya muvuga ba bagenzi banyu nabi, noneho ejo mwazagira icyo mupfa, akagenda akavuga bya bindi mwabavugaga byose, kubera ko muba mwashwanye, ugasanga ba bandi babaye abanzi byikubye, noneho na wa wundi wari inshuti yawe magara na bo babaye umwanzi. Ucunge ko bino bintu ntabyo ufite. Hanyuma rero icyo wajya ukora, ikintu cya mbere, niba ubona bimeze gutyo udakunzwe aho ukorera cyangwa se n'ahandi hantu uba mu buzima bwa buri munsi, jya usenga Imana itanga igikundiro. Ikindi kintu, wishimire ibyo mugenzi wawe ageze, wishimire iterambere rya mugenzi wawe, wigire ishyari. Ikindi kintu, wigire amagambo. Ikindi kintu, nk'uko nabivuzeho mbere, wigire uwurutisha abandi, bafate hagati na hagati kandi ubike ibanga. Niba mugenzi wawe yakubwiye ikintu kuri mugenzi wawe wundi, ntabwo ari byiza ko wa wundi uhita ujya kukimubwira cyangwa ngo ucyongorere undi, rimire. Kuko ushobora kubana n'abantu babiri bazirana kandi bose muganira, umwe akajya kubwira ibye kuko azi neza ko utabibwira wa mugenzi we bazirana, ugasanga bose mubanye neza, igikundi baragukunda se ahubwo kuyoberwa ukuntu bigenze. Burya rimwe na rimwe ukuntu twitwara muri sosiyete nibyo bidukururira gukundwa cyangwa kwangwa. Yego, umuntu ashobora kukwanga kubera impamvu ze bwite, kora ko yumva kwanze, bibaho cyane rwose. Umuntu akavuga ati wanavuga ati n'umuntu ndamwanga kweri, uwo ngo wowe ntacyo wamukoraho. Ariko ibyo umuntu abona yagira icyo abikoraho, byakosoka kandi byakunda bikajya mu buryo. Mwakoze kubana nanjye, Imana ibarinde.